kwa mwumbi kwa mwumbi kwa mwumbi kwa mwumbi kusenga ari twara mu rubiri rwa muruga tagera mu rusengero ariko ibyo mbira ni ibiki no guterana kwa yakuba gukenewe ngo ngwiki kuba gukenewe ndabyumva uri kumva ariko reka kubwira niwumbe yuko wenda ngo kubuhushijwe uzagende uhane n'umutima w'ukene tuzagenda uhane duce bugufi duce dukore by'Imana ishaka ntabwo tuzagenda kwa ngo bajya mu rusengero bafite amaruzi tuzafumva tuzafunga isura tujyeyo hari uzaza kudushora ngo tujyane nitwe tuzijyana yo hakuzi kusetsa niyo tegereje kuza kukubwira se ngabufata ukoko kujyana iwanyu urabona mama gufite impuhwe ngazaza kugucyura azi na urise angirira impuhwe reka rwose mama ntampuhwe yanjye impuhwe yaba mama yaba narake uko nanjye ntawe ngirira impuhwe niko nanjye nta muntu wangirira impuhwe rwose ukabimenye rero ni nako uzavano wijyanye wumvise ntawe uzaza kukureba ha umva ariko noneho namenya baremeye ko turi abahemu umva mbese n'imitima yacu ikaba ari umwe icyo nshatse kuvuga ni uko aho muje muri isange ariko aho mutorokeye musanze nta kibazo gihari ubu se hano iyo muza mugasanga naho funga umunwa ubanza utekereze niwumva vuze urumva ubanza utekereze amagambo arimo aravuga nurangiza utekereze neza ushishoze uzajya ukuramo ikintu zajya nkuramo ikintu nyine ndi nshatse ni wowe ugikuramo cyangwa ni jyewe ni wowe uzajya ugikuramo ni jyewe nzajya nkikuramo afite indi ni jyewe uzajya ugikuramo ni wowe ni jyewe afite indi ni jyewe njya kuvuga hari icyo ndajya nkuramo ngiye gukizwa nawe umuririmbyi kandi cyose cyo nuko nawe ugomba gukizwa soso tugakorera imana ndakijijwe urakijijwe none se tuvuge yuko abantu basenga bo badakora ibyaha ibyaha abantu basenga bashimuta abantu abantu basenga bararoga ariko hari n'ababikora batabikora se hari abana muntu afite uburozi yarangiza ariko ibyo mbwira ni akazengereza abana bo munsi gusenga ni umutima gusenga ku giti cyawe umutima wawe wonye nturumva ariko wani nka mupasiteri ngo mwumve ibyo mbwira ni ibyo nkora ubu nta muntu ujya gusenga ari utwara mu rubiri rwa muruga tagera mu rusengero ariko ibyo mbwira ni ibiki no guterana kwa yakuba gukenewe ngo ngwiki kuba gukenewe ndabyumva uri kumva ariko reka kubwira niwumve yuko wenda ngo kubuhushijwe uzagende uhane n'umutima w'ukene tuzagenda uhane duce bugufi duce dukore by'Imana ishaka ntabwo tuzagenda kwa ngo bajya mu rusengero bafite amaruzi kwa ngo bajya bagakora ibyaha mama kubwira yuko ntabwo turagera ahantu satani atarasa imyambi turi mu isi wumvise ku buryo se najya gusenga ukagira ngo satani ntiyandase umwambi icyo cyangwa agikora turi mu isi y'ibyaha dusuye utazigera ukora icyaha ni se agenda imarayika mara we umva muto rwose igenda usiga ibyo byaba ari na byiza kwa nanjye nanjye ibi byose bimbaho njye ahari njye tujya dupanga ibintu nkavuga ngo sinzongera kandi tukanongera nabiguyemo ariko ahari ugiye gusenga nta naho najya mpura niyo mpamvu ngo ngiye gusenga wenda twakora ibirenzo niyo mpamvu nakubwiye ngo umva ubu ntubona uko tumeze satani ntadushaka habe na gato ahubwo ashaka ba bandi bakijijwe ubu nituma tumaze kuvuga ngo turakijijwe yaduhigisha uruhindu avuga ngo za ntuza za none se we ubundi satani kaba ashaka kuyobya abana ashaka ubutunzi buri abashaka ariko wagiye zikusetsa twe ntacyo adushakaho ariko natwe twakijijwe twamenye uko tumutera ishoro noneho rero ubwo uzagenda ejo nzagenda ejo gusenga se shaka najyo ntibi na bina ntinajyayo uyu munsi ni uguterebura ntabyo ko uyu munsi ni ahantu nawe imana iturengeje umunsi mubi njya kwirirwa mu ruse nzagenda undi munsi ahubwo se we ubu ngubu tuzagera mu rugo bigenze ngo mu rugo tuzafumva tuzafunga isura tujyeyo hari uzaza kudushora ngo tujyane nitwe tuzijyana yo hakuzi kusetsa niyo utegereje kuza kukubwira se ngabufata ukoko kujyana iwanyu urabona mama gufite impuhwe ngo azaza kugucyura azi na urise angirira impuhwe reka rwose mama ntampuhwe yanjye impuhwe yaba mama yaba narake uko nanjye ntawe ngirira impuhwe niko nanjye nta muntu wangirira impuhwe rwose ukabimenye rero ni nako uzavano wijyanye wumvise ntawe uzaza kukureba ha umva ariko noneho namenya baremeye ko turi abahemu umva mbese n'imitima yacu ikaba ari umukara ibyo batabonye se ni mbese ntibajya kujya badutinya ubuze ngo bazongera kutuvugisha bamvugishaga bakampa iki nibashaka bazareke kumvugisha nibashaka yemwe bazanateke bareke kungaburira bakuryama bagakora ibyabo nanjye nkakora ibyanjye ntakintu ari byo ngibyo byabindiye rwose aha soso aha
nyina nibyo byiza ko banadupira ariko siko bari barankandamije mwaruwa rugo basuzuguza none se ubuntu ufite kizera yuko byarangiye ahubwo atarabajya kukanda wenda nibamenye ibyabo nanjye nzamenye ibyabo ariko buri uzi yuko mu rugo bari bazi ko turabagome gutyo bisanzwe tukavuga ibigambo bisanzwe tukazana ubwo burozi bukabahusha ariko batari bazi yuko dukora ibintu byo gushimuta mama se ntiyavanga amagambo nkamagusa ngaho mwaye ngo mwageze ariko nabo bafite imana ibarinda bafite imana ibarinda sibarinda ntabwo ari iturinda niyiturinda yego ndabyumva ariko igihe twahereye rwose igihe twahereye se ko ari uko twazanye uburozi bakabusimbuka kandi mama cyagiye mureka se akamunywa ntabwo bwari kumugubangura ko ari uko yamugiriye ngo wakwigira ipfuge ntabwo wakwica mama nyine ntabwo namwica ariko ubwambi ngo igihe twahereye nuko tutabishatse aha ariko nanone se ngo nuko tutabishatse twarabishatse ahubwo imigambi yacu ntiyagerwa ubu se professor nagize igihurihuri ntibyarangiye bamusengeye reka bari abantu nabo ni abanyabyaha niyo mpamvu nanjye ngiye gusenga nkaba mama pasiteri nkajya ndambikaho abantu ibiganza bishyushye ntabwo umusatuzi reka reka izo mbaraga se wazi ngo nazikurahe mva kwe ngo abantu bose babikora se ni ukuvuga yuko pfa kwemerera imana abiyoberanya ibyo mbabarira cyane yoko nimbayoberanya nanjye nziyoberanya bize reka rwose mama umva genda rwose ube mama pasiteri nakubwire jya ubaramburaho ibiganza usenga ubabwire ubabeshye n'iby'imana yawe ako uzaba umudiyakoni cyangwa ujya utuje njye mba umudiyakoni ujya utuje atwira amasha reka rwose icyiza kiri mu bice ubundi undi mu bice koma nawe inanura ni wa ture mu ntoki zawe ureba amekeza ni waba uvuga wigeze uhata n'ibitoki yewe mati ibirayi bitoki muri aha ngaha uje ushunguta ushunguta rero ubundi ni waba uri musi njyewe mati ibirayi muri aha ngaha kumayisha iri muri ayo mpande ni muri kuno nzira aho umuntu udaheruka kurya nanze aramfite ngo ntanze arufite nanze aramfite arewe cyangwa arabihekenya arabimaze njya mbona akunda guhekenya n'ibirayi igitoki se neza ko yase wanakirya kidatetse ibirayi arabihekenya njyewe mbabwize ukuri ntabyo ntabyo nahaze ahubwo nagerageza uburyo ndaza kubiteka mwese mwatumaza wumva yana wavuze niba bitaguhaza se tukaguha amazi bitakagerageza ntukere kumbabura muri aha ngaha muri babiri bigutwaye iki se ko n'ubundi ari wowe none se naje kumbabura intangiriro ngo turi ibipupe turabakozi bawe nawe wumva mani va muri ibyo ngo tujye ariko ni wowe twiriye dusebure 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 serebure serebure turarara turya umuziki umva urabyumva nawe urusha kubyina se nuze turakuba uratubwira ngo ngwiki ngo ngwiki wese uninde se akubwiye ko tugomba gukatira abantu bamubyinanye bya bisobanuro ibyo ntabwo bigeza ntabwo tumenye tumira ku kabyiniro kacu murashaka katirwa icyawurundi noneho kubera mwabyinanye mu buryo inoze amaji ko kugira ninde se wadukatira tuba twakoze icyaha uganda abantu babiri biheranye mu nzu ari nk'amwe iyo babaguye ibintu babakorera ntabwo turi muri uganda turi mu rwanda ntarya bizagira nina none se uri n'umusazi hasi we niwe yaba yasi wenda itubimenye niba ukuntu asa n'ukuntu akanenge ubukaraniwe guteka kanagasohotse kavugiriza ngo karateka twagiye ubundi ndugira ujya hehese uzi ko ntiwayipakiramo ibyatsi byose tugiye turateka turye turangiza duserebure tubyine tugiye kubyina ahubwo ntiwareka dukoteze wumva se wumva nyine reka dukoteze wowe zana bitanu nanjye ndazana bitanu na soso bitanu turagura amakesi y'inzoga wumva ntidushaka dusine ubukwe bwose witubwira ngo ubukwe bwose ariko ntibagura ntabwo ubona ko dutorotse imana nta kuntu nagiye kugira bitanu bitanu njye mfite igihumbi kakayeho gasare ikibazo cya ariko mpamvu umva ni byeri imwe mitsingi utazanye bitanu twavugana nawe tebe dusimbutse amapingu wangu nawe uri muri ayo ngo wasimbukiye heza wasimbukiye muri ku muri se niwa buriya buri hano mu rubingo hepfo niho muri wa niwa buri urya ngo ntabwo dutoretse urupfu ariko se murutorokeye he mutagira imama uvuga ati tugure utubyeri mugure utubyeri maze nanjye mu mugire uri kumva ngo ubundi turutorokeye he nyine murutoki aho muri nyine aho muri nanjye icyo nshatse kuvuga ni uko aho muje muri isange nibyo ndi nshatse kuvuga none se kuba ari kuba seti yacitse ntibadukurikirane ubwo we ntabwo tubitoretse
nyine mwabitorotse biri ariko aho mutorokeye musanze nta kibazo gihari ubuse hano muza mugasanga naho gutya fungu munwa.